Turabasuhuje mwebwe mwese mukunda ibiganiro byacu bya buri munsi. Nge mwumva n'ubundi nk'ibisanzwe ndi SP Panda hano ni kuri Panda TV Rwanda. Ni amakuru y'imikino tudushobora kurara tutabagezejeho buri nimugoroba. Buri gihe bose tuba tugomba kubabwira amakuru yihutirwa cyane cyane amwe yo mu matransferi. Transferi ziba zivuza ubuhuha. Muri Rayon Sports turaje tubabwire ibivugwa. Twababwiye ejo bundi rwose tubabwira kuri Haruna Musa Majariwa. Haruna Musa Majariwa turababwira ko Perezida ubwe Jean Fidèle yaramuhamagaye ejo bundi rwose umva ikiganiro bagiranye. Ehi aha uraza kubyumva. Joachim Ojera ari kuva Uganda rwose yari ku kibuga cy'indege mu Kenya kuri Entebbe ni igihugu cy'indege mpuzamahanga cya Uganda yerekeza mu Rwanda. Ubone Ojera turaza kuvugana tuvuga aje mu Rwanda aje muri Reyose cyangwa aje kuvugana n'izindi kipe ibyo turaje tubyitseho. Amavubi rwose uri nayo byanze yakinye na Benin rwose umukino utari woroshye. Abahungu barakina rwose birwanaho birangira byanze babatsinda kimwe ku busa ariko ntako batagize. Harimo Elema rwose zageze ikina neza ukabibona ko mu gice cya kabiri bamuhire Okeve bagezemo bakwizera bagezemo rwose wabonye ko byahindutse cyane ikipe irakina. Ariko mu gice cya mbere rwose wasaga nkaho bari kwirwanaho. Amavubi yakinnye na Benin aracyayoboye ariko ku kinyuranyo cy'ibitego. Ejo bundi arakina na Botswana. Ese Amavubi aragomeza kuyobora izindi kipe nizikina se zo aragomeza kuyobora turaza kubyitega. Abandi babiri Rayon Sports irabarekuye batazakomezanya nayo. Uwo ni wa mweyo ugikomeje nyuma yuko barekuye batanu rwose bacishamo umweyo. Uyu munsi barekuye Simon Tamare n'ubita Ndekwe Felix bava kure. Hey birakomeye rero ayo niyo makuru tugenda tubabwira incamake. Reka noneho turambure aya makuru y'imikino. Perezida uwe ubwe Jean Fidèle yafashe telefone ahamagara Haruna Musa Majariwa aramubwira ati se aramubaza gahunda ufite ni iyihe uragaruka muri Reyo cyangwa se gahunda ni iyihe. Ubwo ni cyagiye mbere yatakambaga asaba imbabazi yamubwira ati we Perezida kariyeri nakora namwitaga ngo papa. We papa kariyeri yanjye iri mu biganza byawe mbabarira rwose ndabizi narakosheje ndi umwana kuri wowe urabizi nta mwana udakosa ku mubyeyi rwose ngirira ikigongwe umbabarire. Ibyo yarabivuze rwose asaba imbabazi ariko Perezida w'ubwe nyuma yo gusaba izo mbabazi yaravuze ati umuhungu reka muvugishe menye ibyo atekereza. Aramafata telefone aramuhamagara mu kumuhamagara aramubaza se Haruna Musa Majariwa ufitiye he gahunda uragaruka muri Rayon Sports cyangwa se uracyakomeje bya bindi byawe byo kunanizanya yamananiza uracyayakomeje. Ubwe we aramubwira ati Perezida umumeze neza ndi gukora imyitozo yanjye ku giti cyanjye bya bindi by'imvune byose byarakize umumeze neza ahubwo imyitozo nitangira muri Rayon Sports muzambwire rwose nanjye nzaba mpari. Bityo umusore avuga ati gahunda nta yindi ni muri Rayon nta handi nshaka kujya ndaza muri Rayon n'ubundi nk'ikipe mfitiye umwaka w'amasezerano nzi nkutere rwose amasezerano nyarangize. Rero Rayon Sports yasihindura gahunda yari ifite gahunda yo gushaka umukinnyi w'umukaseri nimero 6 rwose yabivuyemo ubu irashakira mu yindi myanya hagati mu kibuga mu ba nimero 8 ariko naho harimo Muhire Kevin. Perezida yamaze kwiyemerera ko nava mu ikipe y'igihugu amufitiye amasezerano amufitiye envelope rwose ngo Muhire Kevin ntago azazuyaza. Icyo cyo Perezida yakemeje abafana ba Rayon Sports arababwira ati icyo mukindekere Muhire Kevin nka nimero 8 umuntu ukina hagati cyangwa nimero 10 rwose uwo mumundekere
Muhire Kevin nzamwitaho kandi azakinera Rayon Sports nka kapiteni rwose agume mu ikipe. Rero afatanyije na Haruna Musa Majari wa kuri gatandatu rwose ngabandi bakinnyi nabo barabashaka, ariko iyo myanya abakinnyi rwose ntibago bongera kwirirwa bashakaho abakinnyi cyane cyane ababanzamo. Abashakishwa nabaza kubafasha kugira ngo ikipe ibe yuzuye, ya kipe ikagira n'abandi basimbura kandi bakomeye, ariko iyo myanya rwose ntagiri bubatware andi mafaranga menshi ngo bajye kwirirwa bashakisha. Haruna Musa Majari warahari, Muhire Kevin agomba kongera amasezerano byange bikunde. Izo ni inkuru twagiye tubabwira ariko rwose zigomba kuba nkuko perezida yagiye abyemera, nkuko Haruna Musa Majari wayabivuze, nkuko Muhire Kevin yabyifuje gasaba miliyoni 60. Perezida wakavuga ati ayo ni menshi, ariko ayo yavuze azamuha ngo yemeza ko Muhire Kevin azayemera, bityo bagasinyana amasezerano. Ogera Joakim niwe dukurikije, turagenda tubabwira inkuru imwe kuri imwe. Ogera Joakim ari kuva Uganda, mu kanya kashize rwose yari kuri aeroporo kuri Antebe, ni kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Uganda rwose, ari kwerekeza hano mu Rwanda. Aza mu Rwanda yarakuze i Kigali, aje gusinyira ikipe ya polisi. Twagiye tumuvuga muri Rayon Sports, tumuvuga mbere yuko na shampiyona irangira kirimo n'igikombe cy'amahoro, ariko yari yaravuze ko azagaruka muri Rayon Sports, ariko ategereje ko Rayon Sports ijya mu mikino mpuzamahanga. Joakim Ogera rwose wa profite polisi arayihamagarira, arayiprofita nyuma yuko ibonye itike mpuzamahanga imikino ya kafu rwose azakina imikino ya Confederation Cup, niyitumye atera umugongo Rayon ajya gukinira polisi. Tubibutse ko Rayon Sports yo bari bamaze kuvugana rwose baranemeranya akazagaruka akayikinira, ariko ategereza ko Rayon Sports ibona itike yo gukinira iyo mikino mpuzamahanga, ibuze acika intege no kugaruka muri Rayon biranga. Ubona ko impumbero ye ntago ari ugukina ino mikino yo mu Rwanda cyangwa muri Afurika hano hafi muri East Africa, ahubwo ashaka gukina ku rwego ruri international, ku rwego ruri rurenze East Africa. Niyo mpamvu we rwose kuza gukinira polisi n'urugendo n'inzira no kugira ngo abo akine imikino mpuzamahanga izindi kipe zimubone, bityo yongere yigendere. Nta rundi rukundo rero si amafaranga menshi atumye aza muri polisi, ahubwo niyo turufu yo kugira ngo azibone azigaragaze ajye mu mikino mpuzamahanga izindi kipe zimubone. Nyuma yo kuva kuri Joakim Ogera tugaruke muri Rayon Sports n'ubundi nanone tuvuge kuri Tuyisenge Arsene Tuguma wafashe telefone yihamagarira abayobozi ba Rayon Sports, arababwira ati rwose APR iri kunshaka kandi twagiranye n'ibiganiro, ariko sinyikunda, niyo mpamvu ngarutse ndababwira ati mushyireho amafaranga miliyoni 25 mbasinyire. Twababwiye ko mu minsi yashize APR na Tuyisenge byarangiye, barangije kumvikana, ariko rwose Tuyisenge Arsene yagira ngo yibonere amafaranga, byari inkuru we ubwe yitangarije, APR ntiyigeze ivugana nawe, ahubwo byari kugira ngo atwike ikipe zirusheho kumuha amafaranga menshi. Rayon Sports rero ayihamagaye aramubwira ati wapi ayo mafaranga, rwose twe ntayo twaguha, wowe Tuyisenge Arsene kwigaragaza muri returu nabwo ari imikino mikinnye, nibyo bitumye wakaye amafaranga, kuba waratsinze igitego kiri kuvugwa ko aricyo cy'umwaka nicyo kiri gutuma wakaye amafaranga, ayo ngayo ntayo twaguha. Tuve kuri Tuyisenge Arsene Tuguma twibyinira, tujye kuri bamwe muberetswe umuryango nanone Simon Tamare Ndekwe Felix Bavakure bo nabo bakurikiye, Boneri Hategekimana Yusef Alabe Paul Aaron Gomez Emmanuel Mvuyekure
ba Simon Tamare bakurikiraho Ndekwe Felix bava kure abo ngabo nabakinyi barindwi aba babiri biyongeye kuri batanu bari barirukanwe bose buzura abakinyi barindwi basezerewe muri Rayon Sports n'abandi bari kuza uwo numweyo numweyo uri gucishwa muri Rayon Sports amavubi tugiye ku yindi ngingo tutabatindiye yakinnye na Bene iyo ni inkuru imaze gukuraho rwose ariko nitwagenda tutavuze ku ikipe y'igihugu amavubi Ntwari Fiacre yarwanye ishyaka rwose arigaragaza cyane akuramo imipira akuramo n'indi Bene yariri hejuru cyane mu gice cya mbere wabonaga ko Bene iri kugenda ikina umupira uri hejuru cyane kurusha u Rwanda hari naho rwose yatsinze igitego umusifuzi avuga ko atari cyo icyo gitego rwose wabonaga ko amavubi ari hasi cyane amavubi ari hasi yakinaga ubona defense barirwanaho mu kibuga hagati bari kurwana umupira bari baka ku buryo bwihuse cyane ku ruhande rw'ibumoso kwa Emmanuel Manishimwe Mangwende bahacaga nk'umuriro bahacaga nk'ishanyarazi birukanka cyane baramushota Fiacre Ntwari rwose aha umugabo bamutsinda igitego kimwe mu gice cya mbere birangira gutyo gusa igice cya kabiri yagiye akora impinduka umutoza umudage rwose agenda hindura akora impinduka ariko birangira nubundi birangira gutya ariko yakinaga wabonaga ko mu gice cya kabiri yakinye aho bamuhire Kevin bagiriyemo abitwa ba kwizera bagenda bakina neza cyane bahindura umukino noneho amavubi barakina nyuma ya Bene barakina na Botswana ese noneho Botswana yo barayitsinda cyangwa se biraba nka bya bindi reka dutegereje rero amavubi ibyayo kuwa gatatu barakina na Botswana nyuma yo gukina na Bene baracyayoboye itsinda ariko izindi ntizirakina bayoboye itsinda n'amanota ane iyo bita Bene ikabakurikira nayo n'amanota ane ariko bayirusha ibitego bazigamye rero amavubi tuyicyo twayifuriza nk'ikipe y'igihugu yacu no gukomeza kurwana akayobora itsinda n'ubundi atsinda Botswana so amakuru y'incamake mu bijyanye na sport breaking news zazindi ziba zihutirwa tuba tugomba kubabwira nato yasoreje ni kuri Panda TV Rwanda kora like comment ubundi niba utarakora subscribe uyikore ubundi tujye dukomezanya mu biganiro byacu bya buri munsi.